ni perezida wa gatatu mu mateka y'abaperezida bayoboye u Rwanda. Abaturage bamwe bamwitaga umubyeyi w'igihugu. Yararirimbwe mu mihanda, aririmbwa mu miganda, aririmbwa muri za stade ndetse na za animasiyo. Uyu mugabo yahundagajwe imivugo n'ibisigo byamusingizaga. Nawe abibonye ngo asanga akwiye kwita ikinani cyanane abagome n'abagambanyi. Uwo ni Juvenal Habyarimana. Ntube kure nkubarira ubuzima burambuye bw'uyu mugabo. Naho jye ndi Olivier Habimana. Juvenal Habyarimana ni mwene Jean Baptiste Ntibazirikana na Suzanne Nyirazuba. Yavutse tariki ya 8 Werurwe mu mwaka w'1937, avukira mu Gasiza mu Bushiru, aho ni muri prefecture ya Gisenyi. Juvenal Habyarimana yavukiye mu muryango w'abana 8 barimo abahungu 4 n'abakobwa 4. Babiri muri bashiki be baje kuba bihaye Imana bo mu muryango w'abene bikira. Sekuru Rugwiro yari umukozi ushinzwe gutekera abapadiri bera bari barashinze mu mwaka w'1914 paruwasi ya Rambura. Ise umubyara Jean Baptiste Ntibazirikana we yari umukateshisti. Afite imyaka 8 y'amavuko, yatangiye amashuri abanza i Rambura, nyuma ajya kurangiza umwaka wa gatandatu w'amashuri abanza kuri paruwasi gatolika ya Nyundo. Yatangiriye amashuri yisumbuye mu iseminari nto ya Kabgayi Gitarama, ariko kubera ko yashakaga kuba umuganga yavuye Kabgayi ajya kwiga Bukavu muri Zaire. Ubu yahindutse Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho yize muri College Interassiale de Bukavu. Arangije yagiye kwiga mu ishami ry'ubuvuzi rya kaminuza ya Rovaniyum i Kinshasa. Ku itariki ya 17 Kamena umwaka w'1960, ingabo z'igihugu cya Kongo zarivumbatanyije. Icyo gihe Juvenal Habyarimana yari amaze imyaka 2 mu ishami ry'ubuvuzi muri kaminuza. Nk'abandi banyeshuri b'abanyamahanga, byabaye ngombwa ko bahagarika amasomo bagataha. Juvenal nawe nuko yagarutse mu Rwanda. Yageze mu Rwanda igihe Dominique Mbonyi Umutwa waje kuba Perezida wa Repubulika w'agateganyo yashakaga abasore bo kujya mu ishuri ry'abofisiye ry'i Kigali, ahazwi nka Camp Kigali. Juvenal Habyarimana yinjiye muri iryo shuri tariki ya 10 Gushyingo umwaka w'1960, ari kumwe n'abandi basore b'Abanyarwanda batandatu aribo Pierre Nyatanyi, Aloys Nsekarije, Sabe Benda, Epimaque Ruhashya, Alexis Kanyarengwe na Bonaventure Ubarijoro. Ni we wasohotse muri iryo shuri ari uwa mbere afite nimero ya gisirikare imuranga, nimero de matricule 001. Icyo gihe yari amaze kubona impamyabumenyi yo kumanukira mu mutaka, brevet parachutiste. Juvenal Habyarimana yabonye ipeti rya suriyetona tariki ya 23 Kuboza mu mwaka w'1961, ubwo ababaye umusirikare wa mbere w'umunyarwanda wo ku rwego rw'abaofisiye. Yabaye retona tariki ya 1 Nyakanga mu mwaka w'1962, aba ari nawe uhabwa icyubahiro cyo gufata ibendera rya mbere rya Repubulika y'u Rwanda. Ku munsi mukuru w'ubwigenge tariki ya 1 Nyakanga mu mwaka w'1962, icyo gihe yari afite imyaka 25 gusa. Akuriwe na Majoro François van der Straet w'Umubirigi wari umugaba w'ingabo, Juvenal Habyarimana yoherejwe gukorera kuva tariki ya 31 Kanama umwaka w'1962 kugera muri Werurwe umwaka w'1963 Icyangugu, ashinzwe ku karere ka gisirikare aharebanaga na Bukavu muri Zaire. Hakaba hari hatangiye ibikorwa byo kurwanya leta ya Kinshasa hakoreshejwe intwaro. Ni muri icyo gihe bivugwa ko yaba yarahuye bwa mbere na Joseph Désiré Mobutu wari koloneli akaba n'umugaba mukuru w'ingabo za Zaire arizo Armée Nationale Congolaise.
tariki ya 23 Kamena umwaka w'1963, Kapiteni Juvenal Habyarimana amaze kugirwa umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda zitwa Garde Nationale. Icyo gihe yatanze amategeko ko ingabo z'u Rwanda zitera inkunga ingabo za Congo Arme Nationale Congolaise. Yagizwe umugaba mukuru w'ingabo afite imyaka 26 gusa, kandi aribwo agihabwa ipeti rya kapiteni. Kapiteni Juvenal Habyarimana na Colonel Joseph Désiré Mobutu bashyize hamwe bashoboye gutsinda inyeshyamba zari ziyobowe n'uwitwaga Pierre Murere Rebel Mureriste muri Kamena umwaka w'1964 mu rugamba rukomeye rwabereye ahitwa Kamanyoro. Abari bamukuriye icyo gihe bari Ministre w'Ingabo Kariope Murindahabi na Perezida Gregoire Kayibanda. Tariki ya 17 Kanama umwaka w'1963, Kapiteni Juvenal Habyarimana yashakanye na Agathe Kanziga wari urangije mu ishuri ry'imbonezamubano ryo ku Karubanda Butare, Ecole Sociale do Karubanda. Tariki ya 23 Kamena umwaka w'1964, Juvenal Habyarimana wari kapiteni yagizwe umukuru w'ingabo z'igihugu Garde Nationale. Yinjiye muri guverinoma ya Perezida Gregoire Kayibanda mu mwaka w'1965 asimbuye Kariope Murindahabi ku mwanya wa Ministre w'Ingabo, Ministre de la Garde Nationale. Icyo gihe yari major. Yazamutse mu ntera ku buryo bukurikira: aba Lieutenant Colonel hari tariki ya 1 Mata umwaka w'1967, naho afata ipeti rya Colonel hari tariki ya Mata umwaka w'1970, tariki ya 1 Mata umwaka w'1973 aba General Major. Mu ijoro ryo ku itariki ya 4 rishyira tariki ya 5 Nyakanga umwaka w'1973, afatanije n'abasirikare bagenzi be 10 barimo Aloys Sekarije, Epimaque Ruhashya, Sabe Benda, Alex Kanyarengwe, Jeanne Paul Munyandekwe, Lorace Rubuga, Bonaventure Buregeya, Aloys Simba, Bonaventure Ntibitura na Fabien Gahimano baheritse ubutegetsi bwa Perezida Gregoire Kayibanda. Icyo gihe bahise bashyiraho icyitwa Komite y'Ubumwe n'Amahoro yari iyobowe na Juvenal Habyarimana. Bivugwa ko mu gushaka kugarura ingufu zari zimaze kuba nke, Leta Kayibanda ngo yashatse gukoresha iturufu yo kwirukana Abatutsi mu mashuri no mu nzego za Leta yitwaje imvururu zari zimaze iminsi z'ibu Burundi. Hari benshi bemeza ko ifatwa ku butegetsi rya Perezida Habyarimana mu mwaka w'1973 ryongereye ubwicanyi ndengakamere bwakorerwaga bo mu bwoko bw'Abatutsi. Mu mwaka w'1975 yashinze ishyaka MLND Mouvement Révolutionnaire iharanira amajyambere y'u Rwanda. Umunyamabanga mukuru wayo icyo gihe yabaye Bonaventure Habimana. Intego yayo yari ubumwe, amahoro n'amajyambere. Icyo gihe havugaga ko u Rwanda rugendera ku cyo bari barise demokarasi responsable. Nyuma Perezida Habyarimana yakoresheje cyane ijambo ajurinamento politiki, ugenekereje byavugaga guhindura imikorere ujyana n'ibihe. Icyo gihe kandi hatangiye ibikorwa by'umuganda ndetse na za animasiyo zasingizaga MLND na Perezida fondateri wayo, ubwo ni ukuvuga Habyarimana Juvenal, ndetse abaturage bose bitwaga ba militante na ba milita. Ubwo ku bari baciye ubwenge icyo gihe baribuka uko ibintu byari bimeze. Icyo gihe bivugwa ko mu gihugu hari ivangura rishingiye ku bwoko n'uturere, mu kazi no mu mashuri byibasiragaho mu bwoko bw'Abatutsi ndetse n'Abahutu baturuka mu majyepfo. Ku butegetsi bwe kandi habaye impfu z'abanyepolitike ba Repubulika ya mbere, nyuma bikaba byaraje kuvuga ko Perezida Habyarimana atahannye ababigizemo uruhare,
ariko ngo yaba yarahaye impoza marira imiryango ya bamwe muri abo banyepolitiki. Umuhungu wa Perezida Juvenal Habyarimana witwaga Pio Habyarimana, ngo Perezida Habyarimana yaje kumugira umudepite mu rwego rwo kwihonga. Ihunga rya Colonel Alexis Kanyarengwe, ifungwa rya Majoro Lizinde, Komanda Biseruka, Captain Muvuna Nyambo, bivugwa ko ngo bashakaga guhirika ubutegetsi, abo bose ngo yabaga yamaze kubacaha akarongo, akabona ko batari kugenda umujyi umwe muri gahunda yari yarihaye yo kwikiza Abatutsi bose. Kuri ubwo butegetsi bwa Habyarimana kandi, hagiye haba impfu z'abantu bamwe na bamwe mu buryo budasobanutse zamwitirirwaga. Urugero ni Ferikura Nyiramutarambirwa, Padiri Silvio Nsindambiwe na Koloneli Mayuya. Abo bose bakaba barapfuye impfu zidasobanutse kandi ntihanagaragazwa babishe ngo banakurikiranwe n'amategeko. Cyakora ntiwabura kuvuga ko mu butegetsi bwe mu gihugu hagiye hubakwa ibikorwa remezo bitandukanye birimo imihanda minini yo mu gihugu, za Minisiteri, inzu y'Inteko Ishinga Amategeko, Stade Amahoro, ikibuga cy'indege cy'i Kanombe na za telefone zagiye zikwirakwizwa hose mu gihugu ndetse n'ibindi. Mbere gato yuko ingabo za FPR Inkotanyi zitera mu mwaka w'1990, ubutegetsi bwa Perezida Habyarimana bwari bwaratangiye kugira ibibazo bimwe na bimwe by'ubukungu, kuko ibiciro by'ikawa byari bimaze gusubira hasi. Ubundi kandi ku butegetsi bwe yagaragaweho guheza impunzi z'Abanyarwanda hanze y'igihugu, avuga ko u Rwanda ari ruto. Impunzi zari zihanze y'u Rwanda zaziganjemo Abatutsi bari bakomeye mu ngabo za Uganda no mu zindi nzego z'ubutegetsi muri icyo gihugu, aho Perezida Habyarimana ngo yumvaga ko batatahuka nk'impunzi zisanzwe, ahubwo ngo baramutse bageze mu Rwanda ngo baza bashaka ubutegetsi bakajya no mu gisirikare, bigatuma ahorana igishyika no kutifuza ko Abanyarwanda babaga hanze bataha mu rwababyaye. Ubundi kandi urugamba rwo kwibohora rukimara gutangira, ngo urwikeke mu Banyarwanda rwariyongereye, byakurikiwe n'ibikorwa by'urugomo ku ruhande rwa Leta ya Habyarimana yibasiraga abaturage bo mu bwoko bw'Abatutsi ndetse n'abo mu Majyepfo, hakazamo n'igice cy'uburengerazuba bw'Amajyepfo ahazwi nk'Icyangugu, abashinja kuba ibyitso by'Inkotanyi. Icyo gihe amagereza menshi yo mu Rwanda yari yuzuye abitwaga ibyitso. Icyo gihe abanyapolitike bo mu mashyaka ya opozisiyo barakomorewe, barakora ndetse bamwe bajya no mu mirimo ya Leta, ariko ngo ntibashizwe, bakomeje kujomba ibikwasi Perezida Habyarimana. Ibyo byajyanaga n'uko ingabo za FPR Inkotanyi zegeraga imbere ku rugamba, bitewe ahanini n'akaduruvuyo kari mu gihugu. Amaherezo amasezerano y'amahoro yaje gushyirwaho umukono tariki ya 4 Kanama umwaka w'1993 i Arusha, hagati ya Leta y'u Rwanda na FPR Inkotanyi, aho impande zombi zagombaga kugira ubwiganze mu Nteko Ishinga Amategeko kugira ngo ibyemezo byo bahanganye bidatambuka cyangwa nabo bashobore gutambutsa ibyabo. Tubibutse ko ku ruhande rumwe hari ishyaka rya MRND ryari rifatanije n'ibice by'andi mashyaka nka MDR, PSD, PL, PDC bitaga Power ndetse na CDR. Mu gihugu icyo gihe hari akaduruvuyo katerwaga no kurambirwa intambara kw'abaturage, ubwicanyi ndetse n'abasirikare ba FAR bari barishoye mu bujura no gusahura, kuko babonaga ko urugamba bari kugenda barutsindwa umusubirizo. Icyo gihe kandi ngo byakurikiwe n'ubwicanyi bw'abanyepolitike bwaje kumenyekana ko bwakorwaga ku mabwiriza ya Perezida Habyarimana. Tariki ya 6 Mata umwaka w'1994 ahagana saa 2:30 z'ijoro, indege yo mu bwoko bwa Falcon 50 yari ivanye Perezida Habyarimana muri Tanzania ari kumwe na mugenzi we w'u Burundi Cyprien Ntaryamira n'abari babaherekeje, yarahanuwe igihe yiteguraga kugwa ku kibuga cy'indege Kanombe hakoreshejwe ibisasu byo mu bwoko bwa misile SA-16 byakorewe mu Burusiya. Icyo gihe ibisigazwa by'indege ndetse n'imirambo byaguye mu busitani bw'aho Perezida Habyarimana yari atuye i Kanombe.
nyuma y'urupfu rwe nibwo tariki ya 9 mata umwaka w'1994 hashyizweho leta y'isi y'abatabazi nabwo itarateye kabiri ku mezi atatu gusa yari imaze yaje guhambirizwa n'ukwihunga igihugu inkotanyi zirakibohora gusa ntitwabura kubibutsa ko iyi ngoma y'abatabazi ariyo yakoze jenoside mu buryo bweruye iyo jenoside ikabaraje kugwamo abatutsi basaga miliyoni nyuma y'ihanurwa ry'indege ya Habyarimana imyaka yaragiye iraba amaperereza arakorwa ariko mu minsi mike ishize urukiko rusesa imanza mu Bufaransa rwaje gufunga burundu dosiye y'iperereza ku ihanurwa ry'indege ya Habyarimana nyuma yo gutesha agaciro ubujure bw'imiryango y'abayiguyemo umwanzuro w'urukiko utesha agaciro iperereza ryari ryakozwe n'umucamanza Jean-Louis Bruguière ryanavuyemo ishyirwaho ry'impapuro zisaba itabwa muri yombi ry'abayobozi bakuru b'u Rwanda bari muri FPR inkotanyi yahagaritse jenoside bashinjwa ko aribo bahaniye iyo ndege rwashimangiye ahubwo ko ibyatangajwe n'umucamanza Marc Trevidic wagaragaje ko iperereza yakoze ryerekanye ko misile zarashe iyo ndege zari ziturutse muri ka Kanombe yagenzurwaga n'intagondwa z'abahutu zateguye umugambi wa jenoside zikanawushyira mu bikorwa uyu mwanzuro w'urukiko washyize iherezo kuri iyi dosiye yari imaze imyaka irenga 27 isonga umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa Agathe Kanziga umugore wa Habyarimana Juvenal ni umwe mu batanze ubujurire hamwe n'imiryango y'abandi baguye muri iyi ndege abareberaga inyungu z'u Rwanda muri uru rubanza aribo metereo Lef Foster na Bernard Menge icyo gihe bari batangaje ko bafite icyizere ko uyu mwanzuro uzaba imbarutso yo gutanga ubutabera buboneye ku basaga miliyoni bishwe muri jenoside yakorewe Abatutsi Jean-Louis Bruguière niwe watangije iperereza yaje gukora adakandagiye ku butaka bw'u Rwanda ariherekesha impapuro zita muri yombi bamwe mu basirikare bakuru b'u Rwanda bagize uruhare mu rugamba rwo guhagarika jenoside Maître Leo Lef Foster na Bernard Menge bavuze ko bihanganishije abo bantu bakurikiranywe hashingiwe ku bimenyetso byo kubasebya muri nzeri mu mwaka w'2010 abacamanza babiri na Taripu na Marc Trevidic baje mu Rwanda mu iperereza ku ihanurwa ry'indege bagira n'umwanya wo kumva ubuhamya bw'abantu batandukanye yaba bari mu Rwanda no mu Burundi nyuma baza kwanzura ku indege yahanuwe n'agatsiko k'intagondwa z'abahutu zitakozwaga iby'isaranganya ry'ubutegetsi Fariko 50 ya Habyarimana yahanuwe ubwo yari hafi kugwa i Kanombe ibice bimwe byayo biza kugwa mu rugo rwe iyi ndege igwa yahitanye Perezida Juvenal Habyarimana umugaba mukuru w'ingabo General Deogracias Nsabimana Major Tade bagaragaza wari ushinzwe abarinda Perezida Colonel Elisa Gatwa wari umunyamabanga wihariye wa Perezida Ambassadeur Juvenal Renzaho wari umujyanama wa Perezida mu bya politike harimo kandi Dr. Emmanuel Akingeneye wari umuganga wihariye wa Perezida Habyarimana Cyprien Ntaryamira wari Perezida w'u Burundi Bernard Ciza wari Minisitiri w'Itumanaho w'u Burundi Siriak Simbizi wari Minisitiri w'Igenamigambi mu Burundi hakaba kandi harimo abapilote batatu aribo Jacques Hellod Jean-Pierre Minaber na Jean-Michel Perrine bari batwaye indege